Nahagana saa munani za ninjoro mu murenge wa Busoro mu karere ka Nyanza humvikanye inkuru itari nziza ni inkuru y'incamugongo y'abanyerondo bari bari gucunga umutekano muri aka gace ariko bakaza guhura n'insanganya yo kugondwa n'ikamyo iri mu bwoko bwa hoho maze abagera kuri batatu ikabakandagira bagahita bahasiga ubuzima hari ku irondo nyine tuye kuma twumva imodoka iraje twumva irenze umuringoti bari kurenga umuringoti ubwo ngo natwe kwasi twirukanka hano mu ntoki ubwo ngubwo turaje tugeze anga dusanga abashoferi bavuyemo nta kintu babaye ati nta kintu mubaye ati nta kintu tubaye ubwo ngubwo tugiye kuma twumva umutekano aravuze ati ati iyo modoka nimefate plaque yisha abantu ubwo ngubwo twasi tugenda natwe dusanga bigenzi bacu barabishe bose iyi kamyo yahoho yaje n'ubwitano umugore wari utuye muri uyu mudugudu wa Nshinga uyu mugore ngahagana saa saba za ninjoro ngo yaje kuvuza induru atabaza abanyerondo ngo baze kumutabara bitewe n'uko ngo umugabo yari ari kumukubita maze ngo aza gusohoka ajya kureba aba banyerondo akihagera ngo iyi kamyo yaje kubagongana n'aba banyerondo maze ngo bakibageza ku kigo nderabuzima cya Busoro uyu mugore nawe ngo biza kurangira ahasize ubuzima ngiye kumva nabimenye mu gitondo umwana ambwiye ati bapfuye bene wanyu bose hapfuye abantu bene wacu babiri undi niwo mutekano wacu na mugonga nawuzi ko ari bukira kuko numva bakomeze nabi n'umugore ngo wari waje kumuregera nawe yamwishe bamwe mu baturage batuye muri aka kagari ka Masangano bababajwe cyane no kumva iyi nkuru y'iyi modoka yisha abanyerondo bari bashinzwe kubacungira umutekano bakavuga ko ngo iyi modoka ukurikije icyabiteye ari uburangare uyu mushoferi yari afite cyangwa se ngo ari umunaniro yari afite bakavuga ko ngo iyi mpanuka ikimara kuba saa munani za ninjoro abaturage ngo bihutiye kuza gutabara ariko ngo bakihagera umushoferi utwaye ikamyo ya hoho ngo yaje gushyira mu bugera ariruka arahunga kugeza na n'ubu ngo ntagaraboneka urebye birakabije cyane kuko ukuntu ari uburangare mu buryo bugaragara urebye ahantu abanyerondo bari bagaze n'abantu twakuye iyo mirambo urabona ko shoferi yaza kuba ari umuntu uri maso nta hantu yarwurira n'abo bantu kandi urabona ahantu hari imodoka ubona yavuye ikagera aho hose bishoboka ko hatabayeho ubusinzi cyangwa uburangare ntabwo izo mpanuka zapfa kuko niba atari kimwe n'ubusinzi cyangwa se ni ukudaha agaciro akazi ariho ubwo rero twahoze twibaza ati se ahari izi modoka niba wabona ziteza ikibazo ari abashoferi nta gihe wenda abashoferi bajya bahinduranya wenda ngo watwaye umunsi yo gutwara nijoro aba baturage batuye muri aka gace bavuga yuko ngo izi modoka za hoho zigiye kuzabamaraho abantu nyuma yo kumva impanuka za buri kanya izi modoka zikunze guteza ariko ugasanga ziri gutwara ubuzima bw'abaturage basaba ko ngo izi modoka zakorerwa igenzura maze ngo bakareba nimba nta kibazo izi modoka zaba zifite kuko ngo zikunze guteza impanuka za buri kanya banavuga ko ngo n'abashoferi batwara izi modoka za hoho bajya bagenzurwa n'inzego zishinzwe umutekano kuko nga kenshi na kenshi usanga abashoferi batwaye izi modoka nga bafite inzoga muri izi modoka cyangwa se ngo ugasanga bagendana indaya ya muri izi modoka ibikunze guteza uburangare aba bashoferi maze ngo bakagonga abaturage kuko iyo babanywe rwagwa byinshi cyane ariko ibaze kugira ngo umushoferi arekure televiziyo ayoboye urumva kuko yizeye umuhanda ibyo bintu nabyo birakabije akamanika akijya kuri telefone akumva ko umuhanda bamuryo umushoferi na konvoyeri bari kumwe ntabwo twamenye aho barengeye ntabwo twabashakishije kuko twari dukurikiranye iby'imirambo n'uburyo abari bagihumeka bagera kwa muganga rero ntabwo twamenye aho barengeye ikintu cyakorwa ari ubuvugizi bwa dukora nka BTN iyi televiziyo yo nayo ikunze cyane kuko nyireba kenshi kandi ubuvugizi dusabye babijyamo bigashoboka nk'intumwa ya BTN yadusuye hano mu kagari ka Masangano mu murenge wa Busoro umudugudu wa Shinga ubuvugizi twagusaba cyangwa iyo twagutuma nuko wadusabira wenda mu inzego zo hejuru zirabyumva buriya nazo ziba zireba televiziyo kenshi bakadufasha gukoramo abantu bashoferi babo kuko bafite umutima wa kinyamaswa ni abantu babi cyane ni abantu badafite umutima w'abantu mbere yuko bafata ziperime na perime y'ubusambanyi nayo mbona ishobora kuba irimo kenshi hari aho ugenda wumva ukumva ati iriya dipine dore inyuma harimo igitanda harimo n'umuntu wenda ariko ukibaza uwo muntu niba ari ibyo bintu baba bahugiyemo ubwonko bwabo ukajya muri iyo siteresi y'ibyo bintu barimo
izo mpanuka zikandiyo zibasi nibaza ukuntu umuntu azamuka ahantu nkaha ngaha mu muhanda mugari ninjo nta modoka nta mutiyaje umuntu kumva ngo yakoze impanuka imeze nk'ingiye. Ibi byaje gutuma umunyamakuru BTN TV ku murongo wa telefone avugana n'umuvugizi wa polisi mu ntara y'Amajyepfo CIP Habiyaremye Emmanuel, maze atubwira ko ngiye impanuka yaje gutwara ubuzima bw'abantu bagera kuri batatu, wa kane ngakaba yakomeretse ku buryo bukomeye, kurunga akaba arwariye ku bitaro by'akarere ka Nyanza. Nawe avuga yuko ngo uyu mushoferi utwaye imodoka yahise atoroka arahunga kugezana n'ubu ngo aracyashakishwa. Ikaba impanuka imodoka yo mu bwoko bwaho ifite plaque ya A3399A. Yego. Yavaga mu karere ka Bugesera ijya mu karere ka Nyanza. Yari itwawe n'umushoferi utamenyekanye kuko yahise aturaka we na Shyigingi akimara gukora impanuka. Yego. Yagonze abantu bane. Bane, batatu bari bari ku irondo, n'undi umudamu umwe wari uje gutanga ikirego babwira ikibazo cyamubayeho. Ntago hashira iminsi tumvise impanuka y'izi kamyo za hoho zikunze guhitana ubuzima bw'abantu, kuko akenshi na kenshi usanga hirya no hino mu gihugu usanga izi kamyo zakoze impanuka, abaturage benshi bakaba bakomeje gutakambira leta basaba yuko ngo hagire igikorwa izi kamyo zikaba zakorerwa igenzura. Abahitanywe n'iyi mpanuka y'iyi kamyo ya hoho ni zirimo Gishegesha Andere w'imyaka 38 y'amavuko, n'Uwitonze Jean Dodie w'imyaka 52 y'amavuko, na Niyonsaba Elina w'imyaka 43 y'amavuko. Imana ibakire mu bayo. Iyi ni BTN TV, nje ndi Mahoro Samsoni, ahandi ni mu karere ka Nyanza, ndi mu murenge wa Busoro mu ntara y'Amajyepfo. Aba baturage baravuga ko bitewe no kubwiherero rusange bwo muri santre ya Nyarugondo buhora bufunze, ngo usanga amasambu yaba ari mu nkengero z'igisantre ariyo yahindutse nk'ubwiherero. Waganira na banyirayo masambu bakavuga ko icyari ikibazo kibabangamiye cyane kubera ko ngo usanga imirima yabo yuzuye mu mwanda ku buryo babara no kubabagara imyaka bahinze. Ariko ubu ngubu ko ni mwanda guzuye mu murima, nanjye nange nicyo kibazo mfite nyine ukuntu ndaza nkabagara aha ngaha n'uyu mwanda kabona ubwo ari ukugira ute ari ukwica ubuzima. Naho se ni imyanda gusa hegera isoko guriya gw'imbere gw'iwanjye gwo ntiwareba, ubwo nta wabona naho ukandagira kuntu nzuhiramo amasaka simbizi. Kubera ikibazo cy'uwo mwana unyanyagizwa mu masambu yabo ndetse n'ahandi mu nkengero z'isantre ya Nyarugondo, aba baturage bahafite amasambu baravuga ko bagiraho ingaruka zirimo no kubateza uburwayi. Aha rero akaburiho bahera basaba ko ubwiherero rusange bwubatswe muri isantre bwajya buhora bufunguye, dore ko ngo hari n'abantu bashinzwe gukora isuku muri isantre kandi babihemberwa. Hagataho rero aba baturage bakaba bifuza ko gahunda y'isuku muri isantre yashyirwamo imbaraga kugira ngo amasambu yabo adakomeza kuba ari yahinduka ubwiherero. Ubwiherero rero abantu babufunga ntago ndicyo babufungira, kandi bari kubona umwanda guri kuja mu myaka z'umuntu umuntu yasora mu tuboga yagira ute, ariko ndebera ukuntu bimeze kandi bo hariho abantu babishinzwe. Ingaruka zadutera ni ingaruka z'uburwayi, umwanda uzi ko umwanda ari mubi, bari kudushikaza ku mwanda ari mubi, urakandagira muri umwanda arajana indwara nyinshi atazashobora no kwivuza, atazashobora no kumenya izo arizo. Babubakiza abo misarani simbizi bangaho simbizi gituma bawufunga, nubwo tubona nkara mu rugo nkabona bazanteza n'uburwayi babakoreza abo misarani. Ewe cyifuza nabasaba mukatuvugira hirya no hino, mwabasaba agashiraho abantu bahoraho abantu babishinzwe, numva ngo bafite ngo amafaranga basaba ngo yashinzwe isuku nkabishaka nkabibura. Barahembwaga barahari babakobwa, ahubwo abakobwa babiri. Twashatse kumenya icyo ubuyobozi bw'isantere y'ubucuruzi ya Nyarugondo buvuga kuri iki kibazo cy'umwanda ndetse n'ingamba bafite zo kugikemura, maze tuvugana na Nsengiyumva Vincent uyobora iyi santere, nawe yemeza ko iki kibazo cy'umwanda gihari ngo kikaba giterwa no kuba ubwiherero rusange muri iyi santere budahora bufunguye, bigatuma hari abaturage bajya kwiherera mu mirimo y'abaturage, gusanga iki kibazo bakaba bagiye kugikosora. Ikibazo cy'umwanda aho kubera ko uri kubona ko iyi tuwarete ntago ni ukuba ngo ntabwo yirirwa ifunguye kuko ntawe kwicungira umutekano, ni ukuba ngo hari abantu dufite bafatanye n'akarere bakora isuku ya buri munsi, umuntu yavugana nabo ubwo akarere kahaye umuntu isoko. Kuri iki kibazo umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Rugarama Ndayisaba Egide yavuze ko bw'iki kibazo bakimenye bagiye kugikurikirana kugira ngo hafatwe ingamba zihamye zo kunoza isuku muri santire ya Nyarugondo.
ubundi hariya buriya santire ya Nyarugondo ibisanzwe kugoma isuku ari cooperative itwagira isuku yakora isuku kandi yakora ikora iminsi yose buri munsi barakubura mu gitondo hanyuma ikijyanye n'ubwiherero hari abantu bafite urufunguzo bakora isuku kubera ko bataha mu ngo iwabo bafungura agasoga gafungura saa mbili za mu gitondo bagataha saa kumi n'ebyiri n'iz'umugoroba n'igice kuko nta matara ahari wenda ngo barakora nijoro ariko hari igihe kigera urumva akagira abantu bashobora kuba baza wenda hafunze ariko ikibazo kuko twakimenye turashaka kure twakongera amasaha cyangwa se dushyireho n'umuntu usanzwe wakwicarana wajya ufungura ubwiherero uhaba utuye aho hafi ariko turabikemura turaza kubaganiriza abantu bashinzwe isoko bongera tewe undi muntu utaha hafi y'isoko ku buryo igihe cyose isoko ubwiherero bw'isoko bwajya bufungurwa kubera iki kibazo bahanganye nacyo cyo kuba imirimo yabo isa naho yahindutse ubwiherero kandi muri iyi santire hari ubwiherero rusange aba baturage baravuga ko iki kibazo kidahagurukiwe mu buryo bwihuse gishobora gukurura ingaruka nyinshi zirimo n'indwara ziterwa n'uwo mwanda ukwirakwizwa mu masambu yabo Gaston Nirembere BTN TV.